ryari iduka rituye muri karitsiye hafi y'umuhanda. Bunani arimo aganira na mugenzi we hanze, akana gato k'agahungu kaza kugura bombo. Bunani mugenzi we aramubaza ati ariko aka kana mupfana iki ko nkabona hano inshuro nyinshi? Bunani ati ntacyo dupfana, ni inshuti yanjye gusa ndakikundira, ariko buriya ni akagoryi mbona gafite mu mutwe hadakomeye neza. Mugenzi wa Bunani ati se kubera iki? Simbona ari kazima. Bunani ati reka da, tereka nze nkwereke. Bunani azana amafaranga y'inota yashyira mu kiganza kimwe, azana n'ibiceri bishyira mu kindi kiganza, abanza kwereka ka kana ati hano harimo inoti, hano naho nkizemo ibiceri, ati ngaho hitamo ayo ushaka. Ka kana gato k'agahungu karimo kisekera gahitamo ibiceri, maze Bunani nawe aba ari byagaha. Bunani n'ibitwenge byinshi atamba sinakubwiye, ati dore gahisemo ibiceri aho guhitamo inoti. Aka kana ni akagoryi rwose. Bunani na mugenzi we barisekeye, akana nako kigendera karimo kabika bya biceri mu mufuka w'ipantaro. Umunsi umwe ya nshuti ya Bunani ihura n'akakana bita akagoryi, ati niko sha ntago uzi kubara amafaranga? Akana nako kati ndabizi. Undi nawe ati none se ubushize ubwo nari kumwe na Bunani aguhitishamo amafaranga niba uzi kuyabara, kuki wahisemo ibiceri ugasiga inoti? Kuki wasema amafaranga make ugasiga menshi? Akana nako kati buriya buri gihe Bunani yampitishijemo njyewe mpitamo ibiceri, ariko ntago ari uko ndakagoryi cyangwa ntazi kubara amafaranga nk'uko mubitekereza, ahubwo mbikora mbishaka kandi nabitekerejeho, kuko ndabizi neza ko Bunani aramutse ampitishijemo rimwe gusa ngahitamo inoti yarazi ko ndatwara ibiceri, umukino waba urangiye, ntiyaba cyongeye kungerageza nanone. Ariko kuko azi ko ndakagoryi ntazi kubara, uriya mukino tuwukina kenshi gashoboka, nkagenda nibonera amafaranga make make ariko ya buri gihe nkihitiramo ibiceri, ejo nkaza nanone akampitishamo ngahitamo ibiceri, ariko mpisemo inoti umunsi umwe. Umukino waba urangiriye aho, ntiyazongera kumpitishamo na rimwe, kuko yaba azi ko nzi ubwenge, nzi kubara amafaranga. Rero nanjye mpisemo menshi, nabona menshi y'umunsi umwe, ariko mpitamo gutwara ibiceri ngatwara make ariko ahoraho. Inama y'umunsi. Inshuti ya Bunani imaze kumva impamvu umwana ahitamo amafaranga make asiza menshi yarumiwe. Yasanze ahubwo umwana afite ubwenge buruta kure ubwo bo batekereza ko bamurusha. Ibi bifite aho bihuriye n'ubuzima natwe tubamo buri munsi. Uku ni nako nawe ushobora kubona mugenzi wawe akora ikintu runaka, wowe ukabona gisa nk'ubugoryi, ndetse yewe ukamufata nk'ufite ubwenge buke, ukamufata nk'ufite akabazo ko mu mutwe, ariko siko biri. Umwegereye ukamubaza impamvu abikora, byaba byiza kurushaho, kuko impamvu akora ibyo wowe wita ubugoryi uyimenya ishobora kugutungura. Kuva uyu munsi nawe utangire witondere babandi wita injiji, babandi ubona badakomeye neza mu mutwe, babandi ubona ibyo bakora ukabyita ubugoryi, umenya impamvu babikora ishobora kugutungura. Ushobora gusanga aribo bazi ubwenge ndetse bwinshi cyane kuruta uko wabitekerezaga. Ntitukihutire guca imanza.